Rero Rocky, uri umwana mwiza turabizi, ariko kubera imikino myinshi ugira ntabwo twakwemerera ijuru, ugiye kujya ikuzimu naho gucira urubanza, nyuma turagufatira umwanzuro. Reba umuntu ugeze hano. Undi nitwa Uwizeye. Ceceka, uvuze urwaye ijambo, wowe turakuzi, ibigwi byawe birakuvugira. Nakoze iyo bwabaga. Ese ubundi ibyaha ushinjwa urabizi? Ndi umwana mwiza, mfite n'imico myiza. Oya oya oya, ugira umutima mwiza. Reka mbigusomere: kugumura urubyiruko, kunywa amayoga, kugira igikundi, gutwika ukimanukira no ku cyumweru, ibyo byose urabyemera? Cyane, nta kintu gitwaye kitemewe. Byemere cyangwa ubyange, ibyo byose mubikora muri groupe. Ahubwo bagenzi bawe ni bande, muri bangahe? Ko genge yanjye ari abantu bagera muri 7. Junior Giti nawe arimo? Nuriya n'umufatanyabikorwa. None se Rocky, ubundi urasaba imbabazi? Nta gahunda ngiye mfite yo kurekera. Ubugingo bwawe nibwo nkunda, kubw'izo mpamvu rero ugiye kujya mu muriro. Gutwika mani, ninjye wavumbuye umushinga witwa gutwika muri East Africa. Gutwika ko kw'isi no gutwika kwa hano biratandukanye, kandi ni jyewe gutwika, njyewe Rusufero ninjye wavumbuye gutwika. Utangiye kundakaza, urumva? Ibyo bintu wibizana hano, hano ikuzimu ni jyewe utwika, wowe ntabwo utwika, ntushoboye no gutwika, kandi ikuzimu ntibatwika. Nimba nyine hano ari ahashya tuhatwikira. None se byibuze urakora igikwe kugira tukubabarire ntugume hano ikuzimu? Gahunda ya nta gikwe yo iracyakomeje. Ese kubera iki ujya utenguha abakobwa wa mugabo? Abakobwa nabo nta keza kabo. Ubundi abantu nkawe niho nkunda, nanjye abakobwa simbakunda, n'abantu bose muri rusange baravuga, barangana, bagira iki, niyo mpamvu igihe shatani mbahana. Ari wacecetse ikibazo cyawe. Ko nanjye ubwanjye baramvuga nkavuga ati asimana uyu ni Rocky bari kuvuga. Ubundi si ubwo baba bakubeshyera. Wowe na papa cyangwa mwapfuye iki? Mu ibanga rikomeye cyane. Ariko sha, siko ari njyewe boss wawe hano. Amahirwe ya nyuma ni iki? Ubundi uvugisha ukuri, ni iki cyatuma tukubabarira? Njye ndi umwana w'Imana. Uravugisha ukuri? Ndabeshye koko, ndabeshye. Ubugingo bwawe turabwanze hano. Subira ku isi, genda uzazanire agakundi kawe tubacire urubanza hamwe, kuko wowe ubwawe uje ikuzimu n'ubundi hashye. Umuriro wawe ntabwo wahora n'uw'ikuzimu. Genda subira ku isi. Sam urakoze.